Nk'ibisanzwe rero agapfundikiye gatera amatsiko. Uyu munsi mbafitiye abakomediya b'ibiraya icumi. Umukomediya wa mbere turamuha ijana, ariko murinda yamutwishamo agatsindwamo. Si bwo mwagabanyije uburaya? Aha twagi kompiyuterisite ndendera buse mere ku mwanya wa cumi, mere ku mwanya wa mbere, mere kuwo mwanya. Kandi uru rutonde rero ni urw'abakomediya n'ubundi b'ibiraya, abahanzi abaki. Ariko uyu munsi ndagira ngo duhere ku bakomediya, kuko nibo bantu batwinjemo kandi mu by'ukuri ari indaya. Kamere ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere turasanga umukomediya wabiciye bigacika bita Nyakiso. Nyakiso wagabanyije uburaya. Nyakiso wagabanyije uburaya ko uratuje. Ikibi cyawe nutoranya ngo urye n'ibyana bizima upfa guhutahuta mu modoka, uracemba mu kinani, mu nzu. Ku mwanya wa kabiri turasanga umukomediya bita Danizo. Ase Danizo wigira imfura, ukigira umushehe, ukigira uki, wagabanyije uburaya. Ikibi cyawe nibuka n'agakingirizo. Ndebera izina ry'Imana ko twagiye ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa gatatu turahasanga umukomediya w'indaya Nyasha. Ariko se Nyasha koko wagabanyije koko, tuzengereje koko mu by'ukuri, tubwizanye ukuri, basebeka n'agakingirizo. Ndebera ku mwanya wa kane turahasanga umukomediya w'indaya bita Murundi. Muru nawe nanije ko nawe urindaya koko, urindaya koko, nta kibazo. Ku mwanya wa gatanu turahasanga umukomediya n'abakomediya. Ase muri umugore n'umugabo cyangwa buri kantu buri nguni? Ntabwo byashoboka. Kuki yagiye ku mwanya wa kangahe, wa gatanu? Oya, ntabwo ibi ngibi ntabwo bibaho rwose. Buri kantu buri nguni ntabwo ugomba kuza. Cyakoze ukwiye gukurikira Nyakiso ukaza ku mwanya wenda wa kabiri. Buri kantu uri indaya, ariko ujye wibuka n'agakingirizo. Nanone ikibazo cyawe nawe ni urubanura abakozi bo mu rugo urataka, urubyiruko ukataka, basi jya ujya n'ibyana bizima, sibyo? Ku mwanya wa gatandatu turahasanga umukomediya wigira imfura w'umwana mwiza Patino. Pati, ako wowe nta kibazo da, wowe upfa kurya abana wenda bagaragara, wowe nta kibazo cyawe, ujya ibyana bigaragara nubwo nawe wigira imfura kandi uri indaya. Nawe uri uburaya. Ku mwanya wa karindwi turahasanga Sabi. Sabi se nawe uri ku mwanya wa karindwi, ariko Sabi nawe uri indaya, nizere ko ubizi, nawe uri indaya. Ako ujye wibuka agakingirizo uzagure n'imodoka. Ku mwanya wa munani turahasanga umukomediya bita Mitsutsu. Mitsutsu, nawe se uru rutonde ubarwaho? Nawe ikiraya burya, nawe burya duhura, nazi ko nawe uri indaya. Yego, kumana Mitsutsu ari ku mwanya wa karindwi, nawe uri indaya mbaya, ujye wibuka agakingirizo. Ku mwanya wa munani turahasanga umukomediya bamenya sune bamubeshyira ngo ni indaya ra. Andika muri comment mwene bamenya ari indaya, nawe ndabona yaje ku rutonde. Bamenya nawe umenye ko uri ku rutonde rw'indaya, ariko ujye wibuka agakingirizo. Ariko urya neza ubaye uri indaya, indaya nyine tu, nawe urya neza kabisa. Ku mwanya wa cyenda turahasanga umukomediya bita Seburikoko. Muramubeshye, ntabwo ari indaya pe. Seburikoko nawe uri indaya. Njye ntabwo ndi indaya, ariko mubimenye. Ku mwanya wa ampaye sinajya ndi indaya, njye mfite umugore, ntabwo ndi indaya mana. Ku mwanya wa cumi nanjye ndi indaya.
Ah, ku mwanya wa 10 nanje nje ku rutonde rw'indaya rw'abakomedia nanje ndi indaya nje ku mwanya wa 10. Ah, izi mpapuro zindi zisigaye rero nzababwira icyo zigenewe. Ah, mwanya wa 10 nyandwi. Eh, nanje nje mu nda nje ngoresha gakingiza.